mwiriwe neza banyarwanda banyarwanda kazi nshuti z'u Rwanda nshuti zanjye nkunda cyane ndabasuhuje kuri uyu munsi kuri iyi tariki ya 15 z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2021 amazina yanjye ni Idamanje irya mugwisa Ivone ntuye mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi umubyeyi mfite abana bane narabibabwiye nkaba mfite telefone 07 783 30 576 bisubiremo 07 783 30 576 iyo ni adresse yoroshye buri wese ashobora kumbonaho mu gihe yabankeneye merukanga rero mbaganiriza ariko ntanga ka message gato cyane ntabwo naganiraga mu byukuri natangaga ka message gato mbasaba ko dusenga buri munyarwanda wese ahari tugasenga tugasengera igihugu nabasabaga gusenga ku itariki 14 kugeza ku itariki 15 10 z'umugoroba niyo mpamvu rero ubu ngarutse kugira ngo dusoreze hamwe twese gahunda y'amasengesho yacu twiyemeje kandi ndabashimira kuba mwarabashije kuyitabira cyane cyane ko narabatunguye cyane bikomeye nababwiye nyuma ariko ndabashimiye kuba mwaragerageje mukayitabira kandi nzi neza ko Imana yabanye natwe uyu munsi rero mumbabarire ntabwo ndi bugende mbabwira ntiturareba kuri iyi ngingo turebe no kuri iyi ngiyi niko musanzwe mumenyereye ko mbaganiriza babwira ntituraganira kuri iki turaganira kuri iki twakivaho none tujye kuri iki ngiki uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe niyo mpamvu tutari buganire nk'uko bisanzwe turaganira gutyo ntabwo nabashije kubona uko nabitandukanya kuko sinabishakaga nabonaga kubigani uburyo bwo kubiganiraho gutyo tutabitandukanyije ari byo byiza uyu munsi ni umunsi rero udasanzwe kuri twebwe abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda zidukunda kuko ni umunsi w'impuruza impuruza ya gakondo uwo mutwe w'amagambo ni kuwitwa ni umunsi w'impuruza impuruza ya gakondo gakondo yacu y'ubutaka bw'u Rwanda gakondo yacu y'ubwenegihugu utari mu bipapuro gusa ubwenegihugu umwenegihugu wese agomba kugira uyu munsi rero n'umunsi iryo jambo muryibuke ni umunsi wo kurwanira gakondo yacu ni umunsi wo gushaka kugira ngo umunyarwanda w'umunyarwanda by'umwimerere atari umunyarwanda ku magambo ngo badafite ibya uburenganzira nk'abanyarwanda benshi bakunze kwibaza ku magambo navuze nagiye nkoresha mu mavideo atandukanye amagambo azana impaka umwe agakritika hirye undi akaribyazamo ibindi uyu munsi naje kuyabasobanurira neza uko nayavuze ku murongo mbese ukuri kuri nyakuri kuvuye mu mafepeko abanyarwanda baravuga ngo findi irutwa asaraho mpamvu nabanje kubivugira mu mafepeko simbisobanure neza nagira ngo banyi ubwite babyumve bitagombye kujya kuri public babikosore ibikosano babyumve babikosore bo babyumve babikosore
ari njye nabo tubyumvishije wenda n'abandi bakeya bashobora kugira icyo banariza ntabwo bo bashatse kubikosora niyo mpamvu noneho nje kubabwira neza uko ibintu bimeze ubwo rero noneho birarangiye ndagira ngo mbabwire ngo kwihangana birananiye sinakomeza guceceka na gato ubwoko bw'Imana buri mu bubata ubwoko bw'Imana buri mu buretwa ntibishoboka birananiye kuko binaniye rero ngiye kubishyira hanze neza byose ku mugaragaro niteguye n'ingaruka zose mu kanya gato katari na kanini sorry babashinje byinshi bashinje gupfobya genocide kugira ngo barebe ko bakora masque y'ibintu by'ukuri namenaguye nkabishyira hanze kubera ko bamenyereye gucamo abanyarwanda mu kabiri ngo banyiri message batanyumva bacika cumi bagenzi banjye bene wacu ndagira ngo mbabwize ukuri ko jyewe idamanjye mubona ahangaha ntabwo mpfobya genocide mbibasubiriremo mwabyemera mutabyemera genocide narayikorewe ntabwo nayipfobya nyipfobeje naba ndi igicucu kitagira ubwenge nta n'uwayipfobya numva icyo nanga ni ikintu kimwe kuyitwaza kubw'inyungu z'agatsiko runaka gashaka guhemukira abana b'abanyarwanda ngo kabagire imbata icyo ni cyo narambiwe mukurikiranye amateka yose mu mashuri aho nize mu buzima bwanjye hose narashatse ntabwo nari kuba mpfobya genocide ngo nubahirize igikorwa cyo kwibuka ntabwo nari kuba mpfobya genocide muri njye ngo ntinyuka no kujya imbere mvuge ngo hayerijeri nariko mbivugira ikizina ariko nabyihorera urumva ntabwo ngiye mpfobya genocide Karasira ntapfobya genocide ahubwo ikibazo turi abantu bashobora kuvuga ukuri twabashije kubona ibyo bakabituziza bakahita batubeshyira ko dupfobya genocide kugira ngo badutandukanye n'abacika cumi bagenzi bacu batazamenya ukuri kugira ngo badutandukanye n'abanyarwanda bagenzi bacu batazamenya ukuri bankubise imijugujugu myinshi cyane babanje kunyita interahamwe nyuma bavuga ko ndi umucika cumi babyemera nyuma bashaka abagore ntazi iyo bagaruje ngo baza kuvuga ko ntari n'umucika cumi ntazi n'ibyo ari byo nyuma bagerageza uburyo bwose bwo kuvuga yuko noneho nabonye ngo niba ngo data ngo sogokuru ngo ntiyari umucika cumi ibyo bintu si byo nitayeho ndagira ngo mbwire ngo icyo nitayeho uyu munsi si ugucika cumi icyo nitayeho ni ukuba umunyarwanda kandi umunyarwanda uharanira amahoro y'abanyarwanda yaba abacika cumi yaba abanyarwanda abandi batari abacika cumi babaga mu rwanda yaba abanyarwanda bavuye hanze bababaye nkatwe muranyuma njye ntabwo ndi mu bwoko ibyo narabirenze kera cyane kuko namaze kubona ko ikibazo dufite mu gihugu cyacu si ubwoko ikibazo dufite ni agatsiko k'amabandi k'ibisambo gashaka kuyoboresha abantu igitugu noneho kakagenda kiyaranje kakaducamo amacakubiri kugira ngo buri umwe kamutandukanye n'uwundi tutazahura tugahuza ibitekerezo kuki mutabibona kuki mutabibona niba bacika cumi leta y'u rwanda ibakunda ikaba yarashyizeho senerije bamara iki usibye ibintu byo kubeshya abana b'abacika cumi biga muri za kaminuza mugende i Butare njye nakoze etide mugende i Butare murebe nibo barya mu maresitora mabi kubera ko batinda kuboherereza amafaranga y'ishuri batinda kubishyurira kugira ngo babone uko babikopeshereza muri bya resitora bibi kandi ni ibyabo babagurishirizaho bakabakiniraho bakabakoreraho ubufindo nibo bana babayeho nabi mugende ariko namwe mukore tite ku byo navuze mugende namwe mukore tite niba naravuze ko twabayeho nabi batadukorera ibigomba kandi amafaranga yinjira y'inkunga n'ibiki byose noneho nanabivuge ko no ku nzibutso yinjiraga
mbibabwira navuye ngo findi findi kirutwa nasararuka kubana ravuze ngo bakoresha turufu ya genocide ngo kandi ngo bacuruza imibiri yabacu cyo nabeshye niki nde mu mutazi ufite ubwenge buzima utazi kw'abanyarwanda leta y'u Rwanda leta y'abagome ituyoboye icuruza imibiri yabacu mu nzitso nintu tabizi ejo wundi ngo ntago basohoye itangazo babwira abanyarwanda babwira abanyamahanga bati nubwo mutabasha kuza ariko muhereza amafaranga kugira ngo turebe ukuntu inzibutso zasukurwa neza ibyo musabibeshye abantu batabazi abanye ko mubashyingura bakaruhuka ku kimibiri y'abacu mutayishinguye ngo iruhuke inzibutso zigumeho ahubwo izo nzibutso muzishyiramo ibikoresho bakoze bakoresheje batwicisha baduhemukira abantu baze basura inzibutso bamenye ko muri izo nzibutso zibuka ko mu Rwanda habayeho genocide ari ahantu tugenda twese tukibukira tukanahajyana n'indabyo ariko tutabona amagufwa y'abantu bacu tutabona imibiri y'abantu bacu itondetse mu mayetajeri nk'amasukari bacuruza ariko kuki ibyo bitababaza kuki mudahumuka amaso kuki mutabona mu Bayahudi ntabwo habaye genocide ntabwo bagenda bagasura inzibutso ariko ntabwo bafata imibiri y'abantu ngo bayitondeke hariya bashyinguye abacu bakaruhuka bakaruhuka bakareka ibyo bashyira hari ibintu bya maonesho ngo abantu bagire ngo ubu ngubu mwebwe mbabazi hari umuntu ushobora kubyuka akavuga ati ngize agahinda nibutse abanjye reka mfate indabyo njyane ku banjye utese uti ibyo byose rero biratubabaza nubwo mubona imitima y'abantu benshi icecetse nubwo hari abo mukoresha bataramenya neza uko mukora bakiri mu rujijo njyewe urwo rujijo narusohotsemo niyo mpamvu mwavuze ko mfobya urwo rujijo karasira yarusohotsemo niyo mpamvu mwavuze ko apfobya urwo rujijo kizito yarusohotsemo niyo mpamvu mwamwishe turabirambiwe rero n'abandi bose ibyo bintu turabirambiwe ndagira ngo mbabwire ngo ati ari umucikacumu ari umunyarwanda wari we wese muri njye pa kuba ari umuntu ari umwana w'umunyarwanda afite amaraso y'abanyarwanda ntawe ushaka yuko akandamizwa ntawe ushaka yuko ashyirwa inyuma ntawe ushaka yuko agira uburenganzira buri inyuma y'abandi twese tungane turinganire ikibazo cy'aba bantu ni ubugome bwa gushaka gucamo abantu kabiri uyu n'uyu mukabura uko mubigenza mukadushishikariza guhunga njye ntabwo nzahunga nababwiye nzagumana mpaka munyishe cyangwa mufunze nta kibazo naje njye mbavukamo naje mbazi niba mbese narakumwe ko mutashyira mu gaciro niba bari babonye ko napfobeje bajyaga kwirirwa bansebya kuri za social media abantu kuki batafashe ngo bamfunge ko icyo cyaba ari icyaha gihanirwa ngo bamfate bamfunge njye mu rukiko mburane biriya bakoraga byari byo kunshekekesha nuko basanze mfite misiyo yanzanye naje niteguye narabwiye ngo nari nzi inguni sitani baratazaturukamo nzi n'inguni tobiya azaturukamo ntawe ari kumpanga kuko njyewe nyiri umurimo wa mumpaye akomeye kubarusha nkunda u Rwanda nkunda abanyarwanda narababwiye ngo nako namena amaraso yanjye ariko nkunda abanyarwanda sinzigerana na rimwe ntatira igihango cy'abanyarwanda ngo mbahindukire ntabwo nzabikora nimushaka muzavuga ikintu nshaka muzanamfungira he muri za nzu zanyu zitabona mwiciramo ubu rero reka nikarume gato mbabwire noneho ukuri kwiza kose imitima yacu yarabuze murirwa mutwikira abantu ku munsi ku wundi mugatondeka ipfumuka tubeshya ariko reka mbabaze kuko mwabakika cumi munini niba n'ibiri leta y'aka gatsiko ibakunda ikaba idukunda kuko ivuga iti nkunda abacika cumi ahubwo sinerije nta n'ikimaze kiriya kigo ni igifunge ni igifunge kive mu gihugu ntacyo gikora ikigo kibeshya ngo cyaje kurengera abacika cumi kitabarengera abacu bajya he abacu bajya hehe mumbwire koko mwese icyo mutazi ni ikihe Rwigara si na Paul Rukuya ntabwo turuzi twese hari umunyarwanda n'umutaruzi ntiyishwe na
ntiyasohowe na mugisha uriya nanjye wari uje kunsohorejeho wundi ngo banyice ariko kuki mudahumuka koko kuki mudahumuka Rwigara na Paul yazize iki bamusenyeye inzu bamukorera ibintu byafura mbi byose bamufungira imiryango babuyirenganya turi hehe kuki tutabona kuki tutajijuka makonene ari hehe ko ntibababaza umuntu bavuga ngo yaguye mu kibuye yagize gute uriya mugore wanukaga imakire wa transparency ntabwo yamukoreraga ntabwo yamukoreraga imakire makonene yagiye hehe njye sinukana nawe kuko sindisa rigoma narareswe sinukana nawe ntabwo umuntu w'umukecuru ujya imbere ngo ushinzwe transparency utazi n'ikintu ukora ahubwo utazi n'icyo ushinzwe ukajya kuri gutuka umwana ubyaye kuri za social media yagiye he makonene ko yagukoreraga kuguye mu kivu wagize gute izi mpu za hato na hato turazirambiwe asiye kabiri agiye he ko murambi babwira Nyamata ari hehe hari hihe ndababaza mirimo ejo bundi wapfuye bakamutaburura ngo bagiye gukora ngo tiyaka ku cyose ayikoreye kuba ariho ntabwo bamusenyeye ejo bundi ku manywa y'ihangu tureba umugore wa Sadini imbere yacu tureba n'abana urumva icyo mutazi ni igiki koko Rwabukamba yagiye hehe ngo Rwabukamba ngo ariya kugiye ngo ibiki n'ibiki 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 byose kwirashe yari yashonje ariko kugira ngo nde kwirasa bamutortiye bakamunusha umuntu arapfa akirasa amasasa abiri ariko tuzageze koko umuntu apfa akirasa amasasa abiri mucyo ko mucyo yaranyerera kuko nta wundi uranyerera ngo agwe icyo gipindi kirashaje igipindi kirashaje ejo bundi muraduhiye kura bundu muradusuzugura muranadusomborotsa n'icyo kizito mihigo narababwiye ngo uwo munsi nahise nishaka n'imbaraga ni dama njye n'umwica hazavuka undi ntabwo muzahora mukikesha abantu cyangwa mubica hari igihe kizagera ibintu byanyu bikarangira kandi njye ntabwo muzananyica mbabwire mwishe benshi narababwiye ngo murye imyungu musiba amabamba yo arabura narababwiye niko mutumva Baramu Baraki yatumye kuri Baramu aramubwira ngo genda umvumire ubwoko bw'Imana agiye aho kubuvuma atangira kubuhesha umugisha aramubwira ngo ubwo nakitegereje usanga ari ubwoko butuye ukwabwo butajya bwivanga n'andi mahanga hari ubwoko butuye ukwabwo hari ubwoko butuye ukwabwo njye noneho mbibabwire neza nitwa mukuru mbone narababwiye ngo nibikomera ntarasa ubu rero sasa narababwiye mwaranze ngiye kurasa murekure ubwoko bw'Imana murekure abanyarwanda bagira amahoro murekure abanyarwanda bigenge murekure ubwoko bw'Imana ndabategeka murekure ubwoko bw'Imana murekure ubwoko bw'Imana bamwe bajya kuganira nawe iki umva n'icyo nakigeraho murekure ubwoko bw'Imana murekure abo mwishe barahagije abo mwazimije ngo bavuze irengero barahagije bahatari ari hehe yabuze irengero abantu babuze irengero abantu hano niba bari gitano nabo baje ngo ubutaka bwasama bukavumira abantu hano bajya hehe mu Rwanda bajya he iyo transparency Rwanda funga transparency nayo dukeneye mu Rwanda ikora iki ko nta munsi rimwe iratanga raporo ngo ivuge iti hari umuntu waburi irengero kandi biragaragara ko leta y'u Rwanda yabigize nk'uhari abamaze kuburi irengero bamara iki bangara iki muricara hariya mujye mu biro muhembwe amafaranga y'igihugu muyapfusha ubusa mumunga abana mu Rwanda gusa agahuru k'imbwa karahiye ndibasubiriyemo ngo karahiye harageze iyi ni finali murekure ubwoko bw'Imana murekure abanyarwanda bigenge turabirambiwe erega si n'abacika cumi gusa bicwa nuko mutayibona uretse ko n'ejo bundi hari uwo bishe ngo bakamukuramo ingoto ariko mane yanjye aya maraso mwuzuyeho ku biganza byanyu araje abahinduke mu minota mike cyane mbabwize ukuri sinabacuka cumi bonyine bica nuko namwe wenda muvuga ngo mwazanye nabo mutahe humuka amaso ngo murebe mugakomeza mushyigikiye agatsiko k'amafuti namwe barabica barabamara n'ukuri kw'Imana Alexia Mupendi yazize iki
ariko isamupende yaziki umwana w'umukobwa azire gukundwa he umwana w'umukobwa umwana muto kuriya bamuvutse ubuzima bwe ha bintu byanyu bidisisemo ibyo uyu mushiki wa Rwigema yaziki umuntu warwaniye igihugu intwari y'u Rwanda ariko icyo mumuhemba ni ukujya kwica mushiki we urupfu rudasobanutse mugategeka n'abantu kutajya kumushyingura murabagome b'indengakamere murabagome b'indengakamere none na Jacques muzima kweri munamunyise munamurangije abantu banyu ariko ubagwirwa n'ibiti bajya bate ariko mwahagaritse ubicanyi muhagarike noneho rero mwaze kuhagarika ku neza ariko ubu birarangiye muhagarike ubwicanyi mu Rwanda turabihaze iyi ntabwo nanayita jenoside sinanayita masakre n'ikindi kintu ntazi mutwara abantu mujya kubafungira mu buzu butabona mu bishyiraho iki byose kwabagacinya iki mubakubita ibinyundo mubagira gute abana mu Rwanda amarira yabo yageze mu gihugu cy'ijuru yanyeganyije ijuru uyu munsi ntabwo mugiye kurwana n'abanyarwanda mugiye kurwana n'Uwiteka Imana rero ndabategetse ngo murekure ubwoko bw'Imana bwigenge kuko n'ubwo birarangiye mwarakabije mwararengereye ngo turenge imirongo itukura ahubwo iyo mirongo itukura ntazi ubwoko bwayo nimwe muyirenga nimwe muyirenga cyane nimwe muyirenga ubundi mukishingiza za senyeje mutuzi zavuga wese tukamushinga gupfobya haha mwariya imyungu muzajya n'amabambara ngo nuriye igiti kiturirwa kiriya giti cy'ururirwa kiriya giti niba ahandi batacyurira ngiye ndacyurira nyine nagira ngo mbereke ko nshoboye kucyurira nta giti kiturirwa n'Uwiteka niwe mugabo ukomeye gusa tukuruta abandi reka mbabwire n'ikindi rero noneho benshi numvise batangira kumbaza ngo mbese ngo kuwavuze ngo igihugu ngo cy'u Rwanda ngo kimeze nk'inama zitagira umwungeri uko ni ukuri niko ngiye kubasobanurira ndabizi ko benshi bafite amatsiko narabivuze igihugu cy'u Rwanda kimeze nk'intama zitagira umwungeri reka mbasesenguje basaza uzi ko abanyarwanda musetsa koko ubu iyo murebye mwebwe mubona iki gihugu kigira umuperezida kigira umuyobozi mu bwenge bwanyu ntabwo afunguka umuntu yapfuye kera yararangiye tuyobowe n'umurambo umva turambiwe kuyoborwa n'umurambo wa Paul Kagame turabirambiwe twe turi bazima nta murambo uyobora abantu bazima mwikorere umurambo wanyu mujye gushaka iyo muhamba cyangwa se mu buryo uko mushaka ibyo ntibindeba ntiwanyu ariko stop kutuyoborisha umurambo muhagarike bwa buvideo muza nabo ca mu bantu ngo noneho turamubonye ngo noneho akihaye abaye kibona umwe muzi igihe gishize njye ndabizi neza numvishije hano umupadiri wabivuze hari abandi bantu bagiye babivuga ariko bari babivuze mbizi neza amakuru njyewe ndayafite atari imbarirano uko nayafashe nkimukuza ariko ndayafite neza kabarebe yaranje uri kuri aya mabanga ndakwinginze kandi ndakwinginze generali kabarebe uri mu bantu barwaniye igihugu washakaga kubohoza abanyarwanda kugira ngo bagire amahoro generali kabarebe ndakwinginze rekura aya mabanga uyu murambo uzawubika mugeze ryari uyu murambo muzagutuyoboresha mugeze ryari mwirirwa mukoresha abantu b'ingaruzwa mwita nka ba Christophe Barore ngo tubikoze ikiganiro turabirambiwe stop twayobowe n'umuperezida muzima ariko umuzima urajye kuyobora abazima ntabwo umuzima ayobora abazima turabirambiwe General James Kabarebe ngusubiriremo ihangane wenda ibintwari bimwe mu buzima bwawe ariko ubuhora abana mu Rwanda ugaragaza ukuri usa kubika ko umuntu yapfuye ese ibi bizageza ryari ingabo z'u Rwanda ntabwo ari James Kabarebe mbwira wenyine ingabo z'u Rwanda bajenerali bandi bari munsi yanyu mwese ntabwo nzamara akanya sindi kuyarondoye mwese ariko
mumenye ku muri ingabo z'u Rwanda z'igihugu ntago muri ingabo zari za Kagame gusa ntago muri ingabo za FPR mumenye gutandukanya ibintu muri ingabo z'igihugu cy'u Rwanda namwe niba mudashaka kuba ingabo z'u Rwanda mugende mujye kuba ingabo z'iyo mirambo ya mpiri ntago ibintu tubigumamo polisi y'igihugu muhindure gahunda muhindure polisi y'u Rwanda igisirikare cy'u Rwanda muri yashyize mugira ikintu mukora muri ingabo z'igihugu mukorera igihugu ntabwo mukorera umuntu ku giti cye mugira ikintu mukora mushyira abanyarwanda mu rugo mugira ikintu mukora haragize ko mugira ikintu mukora mushyira abanyarwanda mu mahoro twabiraniwe ntabwo dushaka kubibona ntabwo twabibamo mugira ikintu mukora bashinzwe imitekano aho muri mwese mugira ikintu mukora umugore we yanze kubitangaza abana be banze kubitangaza hanyuma bizagenda bite gusa komeza tuyoborwa n'umurambo nujye kuyobora abazimu twebwe turi bazima nago tuyoborwa n'umurambo twamaganye leta y'incakura itera amacakubiri mu bantu kugira ngo ukundi bacemo kabiri kubw'inyungu zabo kugira ngo tutabatahura njyewe naje ndi kuri misiyo abamedi n'abaperesi igihe cyabo kirarangiye mbibabwiza ukuri igihe cyanyu kirarangiye mbibasubiriremo igihe cyanyu kirarangiye mbagiriye inama rero ukora ibintu mubishyire mu buryo neza ubundi reka mbabwiza ukuri ntababeshye nimwegure kuko ntabwo tugikeneye kumutuyobora mbabwire ntabwo dukeneye abayobozi babaringa abayobozi b'inkomamashyi badafite ikintu bamariye igihugu abo ntabwo ari abayobozi ntacyo mutangaho ntacyo nta musaruro ntaki abo ntabwo ari abayobozi reka mbabwize ukuri ntababeshye igihugu turimo mwebwe mu gikinamo abanyarwanda ntabwo murakimenya iki gihugu ni igihugu cy'amabandi ni igihugu kiyobowe n'amabandi n'abagome turi mu muriro twicaye mu muriro ni uko Uwiteka dukingira ntidushyire ariko twicaye mu muriro uwabaha neza mwese mukasobanukirwa ibintu by'aba bantu ahubwo bishobotse twarara tunahunze ariko ntabwo tuzongera guhunga ahubwo bo nibafata inzira bagende bafata umwanzuro wo kwisebereza kuri za social media kuko babona ndi kubazunga ibyo byose nari nkibivugira mu mafefe kubibaza aho nabikuye bibaza icyamaze ubwoba bafata umwanzuro wo kunsetsereza basebereza kuri za social media babonye ntacyo bitwaye ntacyo bimbwiye bafata umwanzuro wo kuza kungura mwarasaze ubwo bafata umwanzuro wo kuza kungura bagura idamanje batazi uwamutumye batazi imisiyo ndiho mujya kungura jyewe muri abasazi mwaguze benshi njye sindi igicuruzwa mfite rekodi ndayifite batumye umuntu witwa Bankuriki azi wanjye iminsi ibiri yaje kuwa kane agaruka kuwa gatandatu iyo minsi yose ningingira kubonana nawe narabyanze ngo leta y'u Rwanda turifuza iki idamanje ngo uceceke inyungu nta yindi ni uguceceka abanyarwanda bakotekeye icyo ari cyo cyose niki wifuza ngo uceceke muzi ko nabashubije narabwiye nti biragatsindwa n'Uwiteka naboti bagiye kumutwarira uruzabibu arangije arabwira ati biragatsindwa n'Uwiteka kugurisha gakondo yacu nanjye nabwiye nti biragatsindwa n'Uwiteka gukinira ku maraso y'abana b'abanyarwanda njye mfite misiyo
yo kubafasha nababwiye ko niba ngombwa no kubapfira nzabapfira ariko bakabona amahoro kuko nahagurutse nza akaga kose uko kangana nzina plani z'abagome byose ndabizi ndababwira nti biragatsindwa n'Uwiteka kugurisha abana b'abanyarwanda ngo bagume mu bucakara bagume mu buretwa nicare mu mamodoka meza mumpaye njye mu mazu meza mumpaye njye mu tuzi twiza mumpa ntibiragatsindwa n'Uwiteka atuzaceceka nudaceceka azakwica nuko kuntu Rwanda bakora ndabizi neza rwose atuzaceceka nudaceceka bazakwica iyo na affaire izavugwa icyumweru kimwe bikaba birarangiye ntabwo ntabwo ntinya gupfa sininya n'amapingu nabibabwiye dani munyuza yaranshakaga ako sinzi icyatumye atampamagara idamanje bamubonye apfobya jenoside aho kumufunga noneho bagiye kumugura niba nari mfite icyaha ko nabahaye adresse yanjye kuki bataje ngo bamfate bamfunge bamanire icyaha kuki bahisemo kujya kunsebereza inyuma bakagaruka bakaza kungura rwihishwa njye sindi igicuruzwa bati maze utwemerera ujye kuri channel yawe ubwire abantu ko wari wibeshye agakomeza aribeshye se na data aribeshya narababwiye nti ibyo njye sinabikora ubu rero tuvugana ahangaha bari barambujije kongera gusubira gutanga ikiganiro na kimwe niyo mpamvu ejo bundi nasanze cy'amasengesho niyoroheje kugira ngo babone ko nabumviye batanyica ntari nabagezaho ubu butumwa kuko ntabwo ngiye bambuje ubwenge ntabwo babundusha rwose ntabwo mbwiraga ariko ntibabundusha kuko iyo babundusha ntabwo bari gutinyuka kuza kumura ndabihorera gusa nababwiye ko ntashobora kwemera ibyo bambuye icyo ari byo byose narababwiye data afite ibintu byose data afite amafaranga nkeneye yose ntabwo nkeneye guhembwa na FPR nkeneye guhembwa na data w'umwijuru ariko mbereka ko ibiganiro nshobora kubihagarika gusa mbasaba gutangaza icy'amasengesho ubwo nagiye nagitangaje nabisabye mbikorana niyoroheje cyane nabonye ko mitamva kuri kamera kugira ngo ntaza no kugira akajinya bakabibona bakanyica ntari nasohora aya magambo ngo nyabashyire imbere nkagenda nanjye mukiri mu rujijo nashatse kugira ngo mbakure mu rujijo nibanyica undi uzavuka undi uzamera nkanjye agatinyuka akemera kwitangira abanyarwanda azabashe kumenya ahahera ahatangirira naho arangiriza ariko yewe intwaro mfite ubu ngubu ntabwo napfa ntayirashishije narababwiye ngo nibikomera nzarasa ubu rero mureke mbabwire abanyarwanda se mwari muzi ikindi kintu kimwe abayisiraheli mu buretwa bari bamerewe nabi cyane bikomeye bari mu bubata bamerewe nabi cyane bikomeye ariko Imana ireba Mose isanga Mose niwe uzabafasha kuva mu buretwa barimo nagiye mvuga ibintu bicamo imigani ariko hari abantu benshi babyumvishije abashatse kubisesengura batabisamiye hejuru Imana isanga Mose niwe uzabasha kubakura muri ubwo buretwa Mose nta n'ikibazo yari afite yari ibwami ntabwo rero abanye nabo mu buretwa ariko niwe wagombaga kubakura mu buretwa buriya rero reka mbwira iyo Mose aza kwanga kujya gukura abayisiraheli mu buretwa kwa farawo bakamugura na magingo n'aya abayisiraheli baba bakiri mu bubata n'abuzukuruza babo kugeza ku bakomoka bakiba bagikora ubucakara mu kwa farawo kandi iyo Mose aza kwemera guhaguruka abayisiraheli bakanga guhagurukana na Mose bari kuzaguma mu bubata bw'iteka iyo Mose aza guhaguruka akemera kwitanga
abayisiraeli bakagundira ububata bwabo bakanga guhagurukana na Mose na magingo nayo baba bakiri mu bucakara. Abwirwa benshi akumva beneyo abashinzwe kubyumva babyumvishije. Njyewe niba mpagurutse nkeneye revolusiyo y'u Rwanda, nkeneye ko abanyarwanda bashyira hamwe bakishima bagatuza batariho igitutu batariho ikangishwa rya za jenoside n'ibiki byose, abanyarwanda bakanga guhagurukana nanjye imbere y'Imana ishobora byose, ndaba nkarabye ku murimo Imana yampaye asigumira mu bubata njye butari hagize mu ruhare. Icyakora iyo nza kwemera bakangura nkemera nkajya kwicara mu mabiro yabo meza, nkemera nkajya neza, nkemera nkabaho neza nk'uko mbishaka, Uwiteka nanjye ari kunteza akaga kuko ibyo yari kuba ntumye si byo nari kubasohoje. Uyu munsi rero ndababwira ngo njye nshoboje umurimo Uwiteka yampaye, niyo mpamvu nabasabye ngo dusengane iminsi ibiri kugira ngo buri wese abashe kwitekerezaho, abashe kumva ububata ko bumurya, buri wese yumve ko muri we akeneye revolusiyo, asohoke mu gikonoshwa cy'ubwoba, asohoke mu gikonoshwa cy'ubwoba. Ndabasabye aho muryamye nimutekereze, ntabwo mbifuriza nshuti zanjye kuzaba mu bubata bw'iteka, ntabwo mbifuriza kuzaba mu bubata bw'iteka, ndabifuriza kugera i Kanani mugasoroma imbuto zaho, mukanywa amata yaho, mukarya ubuki bwaho. Ntabwo mbifuriza kuguma mu bubata, ntabwo mbifuriza kuguma mu bubata. Ariko niba ari byo muhisemo ni akazi kanyu, ariko niba atari byo muhisemo nimuhaguruke dushyiramo Bibiliya yacu imbere. Njye niyo ntwaro mfite narabibabwiye, muhaguruke mwese uko mungana, dushyiramo Bibiliya yacu imbere, wenda mugende mwirinda za ntera zabuda, dushyiramo Bibiliya yacu imbere. Abakoresha Bibiliya yera, abakoresha Bibiliya ntagatifu, abakoresha Kurani, buri wese ni ukwemera kwe mu nyemerere. Duhaguruke, duhaguruke, dushyira Bibiliya yacu imbere, tugende twese paka ku rugwiro, dusohore umurambo, tuve ko twamaganye kuyoborwa n'umurambo, dushake revolusiyo, revolusiyo nyayo ureke iyo baduhaye ya pirate itweshya, duharanire kugira demokarasi. Ntawe mbwiye ngo afate imbunda, nta n'uwo mbwiye ngo afate icyuma, nta n'uwo mbwiye ngo afate umuhoro cyangwa ubuhiri, ndababwiye ngo dufate izi Bibiliya, ibi bitabo by'Imana. Nukibura ajyane igitabo cy'indirimbo, ariko buri wese ashaka akantu k'intwaro, intwaro iyi ngiyi niyo mvuga, intwaro y'ijambo ry'Imana, hanyuma tugende baduhereze bahati wacu, baduhereze uwo umuperezida dufite tumurebe. Ariko umurambo we ntibagutwereke, ntabwo tuwushaka, kuko umurambo ni uwa kera, wamaze kwangirika, ntabwo tuwushaka, wo ntabwo tuwushaka. Baduhereze uburenganzira tugomba nk'Abanyarwanda mu izina rya Kristo, mu bushobozi mpabwa n'Uwiteka wantumye, mpagurukije agatsiko ku ngoma, ndabahagurukije ndabategetse ubu nonaha mwigure, ndabategetse ndabategetse mwigure ku neza, mutazatuma hameneka amaraso y'abana b'Abanyarwanda. Ndabasubiriramo ndabategetse mwigure, ubwo narashenyiriza ndarashi, ndabategetse mwigure, mwigure, ndabibategetse nubwo nta nubwo mbibasabye
ndabibategetse mwigure mujye guhamba umurambo wanyu cyangwa mushaka w'umujyana muturekere igihugu cyacu cy'agakondo yacu aho turi bujye abanyarwanda bararushye bakene bararushye bacuruze impfubyi abapfakazi abantu bose bararindagiye muri iki gihugu mu ngeri zose muhaguruke kuri tariki ya 16 kuri tariki ya 16 muhaguruke twese paka mu rugwiro babanze baduhereze bahati bataramwica babanze baduhereze bahati niba bataramwica niba baramwishe batwereke umurambo we muhaguruke batwemere abacu babishe banicare bacirwa imanza kuko ntago babagarura ntibagarura Kristo ntibagarura abandi babyemere bihana ibyaha batwemerere ko bivuye mu kanwa kabo ku gihugu cyacu nta muperezida gifite kiyobowe n'umurambo batureke twitorere uwo dushaka muri demokarasi murabyumva neza mwagatiko mwe nimutegura rero Uwiteka arashaganire namwe noneho mbabwiye mubikora ibyo ngibyo inzira zikigengwa nkabasaba abasirikare ingabo z'u Rwanda polisi y'igihugu kubahiriza umutekano wa buri muturage wese uri buhaguruke agiye guharanira revolution ye abo mu mujyi wa Kigali mpaka mu Rugwiro naho duhurira ushobora kuhaguruka saa moya ushobora kuhaguruka saa tatu ariko mpaka mu Rugwiro byibuza twese saa tatu tube turiyo subiremo ngo ingabo z'igihugu polisi musabwe kubahiriza umutekano w'abanyarwanda bagiye gushaka revolusiyo yabo kuko muri ingabo z'abanyarwanda ntabwo muri ingabo z'agatsiko kamwe kabiki abo mu ntara mpaka mu turere twana mugende mwitoramo ababayobora tujye duhaguruke duharanire demokarasi dufite tugomba kubona duharanire demokarasi tugomba kubona tudafite uyu mwanya duharanire ubumwe n'ubwiyunge bareke kudushuka baducamo kabiri duharanire uburenganzira bwacu abari mu mahanga nimwicare namwe nimwicare Uwiteka Imana izabibabaza buri muntu wese udakora uyu murimo bibabwire buri muntu wese bakora uyu murimo bibabwire Uwiteka Imana izabimubaza izamugumisha mu buretwa bwe ku giti cye Moridekayi yabwiye Esiteri ngo icyatumye uza hano ibwami kwari ukugira ngo uzagire umumaro mu gihe gikwiriye ntabwo kwari ukugira ngo uzaze wicare utamarare bene wanyu bapfe barebe ngo kandi nutagira n'icyo ukora ubwoko bw'abayuda buzatabarwa ariko wowe n'inzu ya so muzarimbuka mbibabwire abanyarwanda mbibasubijemo aho muri hose abishwe n'ubwoba munaniwe gusohoka mu gikonoshwa cy'ubwoba abari kuvuga ngo bari ku mbehe umuntu wese utagira uruhare muri iyi revolusiyo azabirebesha amaso ntabwo azabirya ntabwo bizabuza Uwiteka Imana gutabara ubwoko bwe mbibabwire ntabwo bizamubuza ariko uwarebereye akigira ntibindeba uwo nguwo azabona ishyano nabi niyo mpamvu mbahagurutsa ari abari mu mujyi wa Kigali ari abari mu ntara ari abari mu mahanga igihugu cyose urimo buri wese ari yajise kuko njyewe narababwiye ngo yamahoro babeshya nari nyafite nta n'umuntu n'umwe wangendagaho niyo mpamvu bambuzeho icyaha bakajya kumpimba ibyo gupfobya jenoside mfite abana bane ndi umubyeyi simfite n'abandi banderera ndamutse mpfuye ko nemeye guhara ubuzima bwanjye nkemera guhara abana banjye ubuse ntabwo bantera ibikwasi ntabwo mubize ejo bundi ntibantwariraga umwana ntibagira bati imodoka ntizirwa zikurosinga iwanjye kuki ndafite ubwoba mwebwe mwambindeba mukabona ndikihebe bitewe n'iki ko nta n'umuntu wanjye ufunze noneho mbibabwire
ngo ndafite umujinya w'uko hari abantu banjye bafunze ngomba gufunguza. Nta kintu kimwe cyari kuntera ubumekonta, nagize ubumekonta kubera ibintu bibi bibera mu gihugu cyanjye. Ndashaka ko Abanyarwanda bagira amahoro, ndashaka ko Abanyarwanda bigenga, ndashaka kubagobotora mu nzu mu ngo y'umwanzi yadushyizemo. Niba ari njye Uwiteka akoresheje, nimpaguruke mushyigikire. Nimutashyigikira ntabwo Uwiteka azambara kurubanza. Nimuguma mu bibazo byanyu, nimuguma mu bubata bwanyu, muzabugumamo. Njyewe niringiye Uwiteka Imana, kandi nzi ko nta muntu n'umwe ujya umutsinda. Niwe wanyohereje antuma ku Bamedi n'Abaperesi, yabantumyemo kuko yari abazi. Nari mbazi cyane. Nimwihangane, mwikure mu bugwari, mwikure mu bwoba, mwikure mu iki kintu babashyizemo cyo kumva ngo nimushyize hamwe. Ntagire umuntu urebera umuntu mu bututsi, ntagire umuntu urebera umuntu mu buto. Mureyaje se ngabo z'u Rwanda, mureyaje se mudushyigikire. Polisi y'igihugu, mureyaje se mudushyigikire. Niba mutabikoze, muzabona ishyano, umuriro w'Uwiteka Imana uratwica ku manywa y'ihangu. Abandi ko bafite ibiganza bitariho amaraso, mureyaje se muhaguruke mugire icyo mukora. Ubu ko namenye uwo ndi we, nkamenya ko ntari ikiguri, ntari imiceri bagura. Uyu munsi ejo ndio zaza akavuga bakamugura, bizarangira bite? Oya. Harageze ko ibyo bintu byose birangira. Turashaka revolution. Duhagurutse turwanira demokrasi. Ntabwo duhagurutse tumena ibintu, ntiduhagurutse twicana, ntiduhagurutse dukora ikindi. Twe twanze ko mu gihugu cyacu hazamenyeka andi maraso atewe n'agatsiko k'abagome bashaka inyungu zabo gusa. Murica bose, nta n'umwe mutinya. Njye ntabwo mfite ubwoba bwo gupfa, narabibabwiye. Ntabwo mbufite. Niyo mpamvu usaba Abanyarwanda bose bashyikiriye guverinoma yararangiye. Guverinoma yasenyutse, nayikuyeho. Mbibabwire, nayikuyeho rwose nkoresheje intwaro. Iki kintu mubona gisigayeho si guverinoma, ni baringa. Guverinoma yanihukira. Muhaguruke Uwiteka Imana dushyigikire, kuko ntabwo ari buze kubikora twicaye. Muhaguruke ariko nawe nujya guhaguruka, cyangwa ugiye kwinangira, ubanze utekereze kuri Yvonne muto, utari umukecuru, utarwaye indwara runaka zangize kronike, zangize kronike umubiri wanjye, utafite ikibazo runaka gituma nakiyahura, ufite abana napfa bakababara, ufite umuryango wari unkeneye, umuryango wanjye wirirwa mu marira, ntibarya ntibanywa, agahinda karabishe. Birwa babaza bati ibintu wishyizemo ni ibiki? Ako sinshobora gutuza, ntabwo natuza. Abana b'Abanyarwanda barengana, niba nyihanganiye nyine nta kundi nari kubigenza. Narababaje ndabizi, ariko ntabwo nari gutuza, kuko narababwiye nti ntabwo nkiri damangiye umuryango wanyu wenyine, ndi damangiye w'igihugu cyose. Narababwiye ndabizi nyine murangiriye, ariko igihugu kirankeneye, kandi hari imirimo dufite ikomeye cyane. Ntabwo ngire uw'umuryango gusa, ndi uw'igihugu cyose. Kuki mudatekereza njyewe? Murabona mfite imyaka yo kwica, murabona nanze kurera abana banjye, si abana beza nari nkeneye kurera. Kuki mutumva? Kuki mudasohoka mu bikonoshwa by'ubwoba? Ko ntari n'umukobwa byibuze ngo muvuge muti yaragumye wagiye kwiyahura, niko cyangwa muti narapfa ntawe uzababara. Kuki mudatekereza kwemera kufata ibintu byose nkabishyira ku ruhande? Nari mfite ayo mahoro bavuga, ariko ntabwo nari gutuza ngo njye ndyame nsinzire mbona ubwoko bw'Uwiteka Imana burengana. Mumbabarire ndekeraho kuko ndumva maze gufatwa n'ikiniga. Ariko inkoko niyo ngoma. Turagenda mu mutuzo saa moya na saa kumi n'ebyiri bishobora haguruke, ariko munyemerere saa tatu duhurire ku rugwiro. Pankarite dutwara n'isi, abandi bahurire ku karere, abandi bareba ahandi haboroheye. Abanyarwanda bari mu mahanga, nimuramuka mujenjetse ntabwo muzarutahamo. Ndabibwiza ukuri, ntimujenjeke, ntimwicare ngo murye mutuze, kuko mwe muri mu mahanga. Mufatanye natwe urugamba,
umunyarwanda uwo ari we wese wumva ko bitamureba uwo azabona ishyano azaharebesha amaso ariko ntabwo azatura muri Kanani. Ntibabwire neza ntabwo ibintu babwira ntabwo babyivugisha. Uri mubibone wese akumva ko bitamureba akumva ko ashaka ko bene wacu baguma mu buretwa nk'ubu uwo azabirebesha amaso ariko ntabwo azigera aba mu gihugu cya Kanani, ntazigera asoroma imbuto zawe, ntazigera arya ubuki bwawe, ntazigera anywa amata yawe. Buri wese ahari namurwana niba undi udafite itike muzimuhe, ariko duhaguruke byibuze bashobora kuduha bahatu gihari, ariko tuhave tubonye demokarasi. Demokarasi, murakoze cyane. Ubwo mbivuze agomba kuba ari ku itariki 16 karekare mu gitondo, karekare mu gitondo. Nari nibagiye kubabwira nkimara kuva kuri kamera, njyewe birashoboka ko bashobora guhita bisuka ahangaha bakantwara, ariko nibantwara nimucogore, nibantwara nimucogore. Buri karere buri gace kishakemo idamandi uri bubajya imbere, nibantwara nimucogore. Mukomeze, mukomeze, Imana irabiri kumwe nawe kandi nanjye ntabwo iri bube yandikuye. Murakoze, reka ndekeraho, ntabwo nababwira ibintu byinshi, gusa mboneyeho no kubasezera kuko nibwo nshobora kuba ngaragaye kuri channel hano kuri social media, kuko ibyo barabinyeguje neza yuko ntagomba kongera kuvuga, ngomba guceceka. Niba ntavuze, niba nongeye kuvuga, igikurikiye ari ukunyica. Bashobora no kubikora mu nzira nziza, bakabona iyi video nsohoye bakababu noneho babonye ibyaha bakamfunga. Murabyumva, kugaruka ntago byashoboka, ariko ndabasezeye kandi ndabakunda cyane kandi nditeguye. Ntimugire ikibazo, ntabwo mfite, nditeguye. Gereza nababwiye ngo ntintere ubwoba aba na gato, kuko ibyo byose narabyiteguye, ntintere ubwoba aba na gatoya. Hari ufunga, hari n'umuri hejuru. Urupfu narwo ntiruteye ubwoba, ibyo narabirenze, ntarabirenze. Ntabwo naza hano kuvuga aya magambo, kandi mbasubiriremo, njye sindi umunyapolitike, nta naho nzwi mu mateka y'u Rwanda, singira ishyaka nenda gushinga cyangwa se mfite. Ntabwo ndi umuntu ugumura abaturage nk'uko babyise kugira ngo babone uko bampimbira, ahubwo ndi umuntu uharanira uburenganzira bw'abaturage. Murakoze rero cyane, murakarama ubwo ku Mana. Imana kandi ibahe umugisha, inabakomeze muri byose. Amena.